Shalom shalom, amahoro y'Uwiteka ava ku mwami wacu Yesu Kristo abane namwe. Ni Toropati munsi ku bufatanye bwa BTN uyu munsi aho turi kurumwe muri iri joro kugira ngo Uwiteka agire icyo akora ku buzima bwawe. Birashoboka ko mu Rwanda yabari nijoro, muri Amerika yabari ku manywa, cyangwa se ku yindi migabane itandukanye ya Asia na Europe ari amasaha atandukanye, ariko igihe cyose uzakirira ijambo uzaryumve rijyane n'igihe cyawe, rijyane n'ihumure ku buzima bwawe, kuko ari ijambo rihumetswe n'Uwiteka Imana, ijambo rivuye ku muhanuzi w'Uwiteka Imana, kandi haracyari ibyiringiro, haracyari amahirwe. Uwiteka nyiribihe ari mu ruhande rwacu, ari kumwe natwe kuduha ubutsinzi, imbaraga no kurushaho. N'umwaka wo gutsinda ndetse cyane no kurushaho, niko ijambo ry'Uwiteka rikutubwira. N'umushumba w'Uwiteka umuhanuzi w'Imana ubari imbere, musanzwe mumenyereye. Iyo nimero kuri screen 0788 35 0697, nimero izagufasha kwakira, nimero izagufasha gushima Imana, nimero izagufasha gutanga icyifuzo, nimero izagufasha gusengerwa, nimero izagufasha kukuyobora muri uru rugendo igihe cyose uzayihamagara. Uwiteka Imana rero aguha umugisha kandi aguhaze, akugwize mu butware, mu butsinzi no muri byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nuko rero musanzwe mumenyereye, ubushize twaganiriye ku ijambo rivuga ngo nugusingira ibyawe muri uyu mwaka. Ndizerana n'Imana ko ari byo umaze gusingira, kandi Imana iri mu ruhande rwawe yamaje kubigushyitsaho. Ndizerana nanjye nawe ko ari igitangaza gituruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Nyemerera dusome ijambo riri mu gitabo cya Yosuwa, igice cyaho cya 3 umurongo waho wa 14. Turasoma igice cya 3 cy'umukozi w'Imana Joshua, umurongo waho wa 14, tuze kumanuka tugeze ku murongo waho wa 17. Yoshua igice cyaho cya 3 umurongo waho wa 14 kugeza ku murongo waho wa 17. Ni amagambo meza, nayo agaragaza intsinzi yo kugira ngo winjire mu mugabane wawe. Kugira ngo winjire mu mugabane wawe hari aho ubanza kunyura, ni ukuvuga ni ukwambuka ugasingira ya migisha, ugasingira ya migabane, warangiza ukavuga uti kuko umwami Yesu ankunda ndamahoro. Nugaratangiye kuzamura indirimbo z'amashimwe z'amazamuka, kandi Imana ibiri gukora ibirenze ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Nyemera tubanze dusenga Imana, twiyegereze Mwuka Wera azakore imirimo ikomeye ku buzima bwanjye n'ubwawe n'ubw'abacu nawe dukurikiye. Uri Imana itabura uko ubigenza, uri Imana ishobora byose. Umugambi wawe ni mwiza kuba guhamagara ndetse n'abagutegereza. Ijambo rye tubwira neza ko nawe uzakorwa n'isoni, kereka uzava mu masezerano ari nta mpamvu. Shingiye ku gukora kwawe no kugira neza kwawe, iki kiganza nkizamunyerekeza mu bwami bwawe bw'ijuru, kugira ngo kimanukire abantu bose, abarwayi bakire, abarushe n'abaremerewe bakire kubohoka, amahoro, ubutsinzi, ubwiza, imbaraga, imigisha bisakare mu bugingo bwa buri wese. Bibe bityo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Tugiye gusoma rero amagambo dusanga muri Yoshua igice cya 3 umurongo wa 14. Haravuze ngo amazi ya Yorodani atandukana. Nuko abantu bava mu mahema yabo bakurikira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano kugira ngo bambuke. Nuko abatambyi bahetse isanduku bageze kuri Yorodani, ibirenge byabo bigeza mu mavi, kandi igihe cy'isarura amazi ya Yorodani arenga inkombe. 16. Amazi yo haruguru yikubira ku mudugudu witwa Adamu, hateganye na Asaletan, kure yaho bashakaga kwambukira, kandi ayo hepfo atembera mu nyanja yitwa Araba, ariyo nyanja y'umunyu, arashira. Nuko abantu barambuka baboneza iyeruka. Abatambyi bahetse isanduku y'isezerano ry'Uwiteka bahagarara muri Yorodani hagati humutse neza hatanyerera. Abisirayeli yose bambukira ahumutse kugeza aho ubwoko bwose bwarangirije kwambuka Yorodani. Iri jambo rishyigikira risobanura Mwuka Wera, rigere ku muntu wese waryumvishe, rimene ibihome, risatagure, ririmbure, ritwike, rifungura amarembo yose y'umugisha, kandi umugambi w'Imana usore ku muntu wese mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Turashima Imana se umwami wacu Yesu Kristo, we uri gukorana natwe mu ijambo ry'Imana, kandi yiteguye kukugira neza. Mama, papa,
umusore, nkumi, mwana mutoya, kuko abera hose icyarimwe. Niyo mpamvu twiyegereza abantu bose mu bice bitandukanye by'isi, ku migabane itandukanye, waba uri mu ntara y'amajyepfo, amajyaruguru, iburasira bwaryo, uburengera bwaryo, ndavuga izuba, mu mujyi wa Kigali. Nzi ko ari Imana ishobora byose, bitewe n'icyo wifuza kugeraho cyangwa n'icyo wifuza ko Imana igukorera. Imana iri kumwe natwe kuri uyu munsi udasanzwe, umunsi w'ibyishimo, umunsi w'umunezero wa gatandatu udasanzwe, aho Imana igiye gukorera muri njyewe ikoresheje akanwa k'umuhanuzi n'ijambo ryayo, kugira ngo isenye ibihome byose by'umwanzi byari ku buzima bwawe. Twasomye amagambo agaragaza intsinzi ku bana b'Imana, aribo Bisirayeli. Aba Bisirayeli bari barangajwe imbere n'umukozi w'Imana Joshua. Joshua muramuzi kandi muramusobanukiye mwese abasoma Bibiliya, aho yabashije gukorana n'Imana, ndetse mu gihe yakoranaga n'Imana, Imana igira ibyimusaba. Irambwira ati, rero Joshua, ndagira ngo ngutangarize amagambo akomeye. Birashoboka ko utari kwibona nk'uw'agaciro, ukabona agaciro k'umugaragu wanjye twabanye witwa Mose. Ati kandi uyu mugaragu waramwubashye, uramwubahisha, ariko uyu munsi nagutoranyije ngo ujye mu cyimbo cye, umusimbure, ukore umurimo wanjye, ugendere kuri instruction, ku mabwiriza ndaguha, kandi aya mabwiriza n'amategeko azagenda agere ku bwoko bwanjye, kuri ya miryango 12. Mbibutse imiryango 12 nikomoka ku mukozi w'Imana witwa Isirayeli, cyangwa se abamumenyere kuri Yakobo, umuhungu wa Isaac, ndetse Isaac umuhungu wa Abrahamu, Abrahamu ukomoka kuri Loti. Iki kikaba ari igisekuru kigufi ariko cyagaragazaga aba bantu b'Imana no mu isezerano ry'Imana ko bagomba kuribyaza umusaruro, kandi wa musaruro koko ugatanga igisubizo kirambye. Akenshi abana b'Imana ntibamenya kubyaza umusaruro igisubizo girambye cy'isezerano bahawe. Birashoboka ko ari amasezerano hawe n'Imana, we ntushake kuyabyaza umusaruro, ariko ndimo ndahindura ibitekerezo n'imivugire n'imigendere n'imikorere yawe, kugira ngo Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo igukomereze mu buntu. Cya kintu yakuvuzeho, rya jambo yakuvuzeho, ryishakira inzira, risenye, ririmbure, ritwike, rikongore, ribohora ubugingo n'ubuzima bwa buri wese. Niki kikunaniza mu rugendo? Icyambere, ushobora kunanizwa n'ubushobozi. Uru rugendo ubushobozi bunaniza abantu, aho habuze finance imeze nabi mu buryo bwa finance. Kabiri, ushobora kunanizwa n'intambara uhura nazo muri uru rugendo, muri bene so, mu nshuti, mu miryango. Gatatu, ushobora kunanizwa nuko nta mbaraga ufite, imbaraga zituma ugira ijambo. Ndavuga icyubahiro. Icyubahiro buriya n'imbaraga zikomeye, cyangwa se urwego runaka rw'akazi wabukora rushobora kubyara umusaruro kandi bikitwa imbaraga. Ikindi cya kane cyatuma unamuka muri urugendo ni ibiguca intege, ibigusubiza inyuma, ibikwicariye, mbivuge mu Kinyarwanda cyemewe cyandi gishobora kugera ku muntu wese. Hari igihe umuntu yicarirwa n'ibintu bikomeye. Amadeni yakwicarira kandi neza ugahungabana. Uburwayi bwakwicarira ugata ibyiringiro. Urabyibuka kwa Yobu, baramubwiye ngo niyihakana Imana, n'ibindi. Ariko sicyo tugambiriye cyane, turagambirira ku ijambo Imana yari yabwiye Yoshua, aramubwiye ngo nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Irongera aramubwira ngo uyu munsi, haleluya, ndatangira kugukuza imbere y'Abisiraheli, imbere y'abantu bose, ubwoko bwanjye buhereko bukwemere, nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Nzakurwanirira, nzagutsindishiriza, nzakuringaniriza, kandi ibitangaza n'ibimenyetso nakoze nzabigukoresha nkuko nabikoresheje Mose, kandi inzira zanjye ziharura imbere yawe kugira ngo uhabwe umugisha. Ndimo navangira ijoro, Uwiteka Imana haruye inzira, zelepara sondere menivo, kandi afunguye amarembo yose yarafunzwe, yaba inzara, yaba ubusomeri, yaba indwara, yaba ibyago, yaba amakuba, bitsindirwa imbere yawe, nawe ubashe kwambuka izi ntambara, ubashe kwambuka ibi bigeragezo, ubashe kwambuka ibi byago n'aya makuba, uba umutsinzi kurushaho. Niki cyatumye Imana igenderera Yoshua ikamwemeza
neza ko izabana nawe, igatangira kugaragaza ibimenyetso. Hari ibintu bitatu ndibuvuge byatumye uyu mukozi w'Imana Yosuwa yemerwa. Icya mbere, Bibiliya ivuga ngo nuko bateye umudugudu cyangwa se ku musozi, ngo bakubita abanaki, bakubita ababapingaga, abatabemeraga, ngo kugeza ubwo Yosuwa ubwo avuze ngo yewe Uwiteka nyir'ibihe, ndashaka kuganira nawe bifatika, ndashaka ihumure ryawe, ndashaka ijwi ryanjye rigere mu matwi yawe, nkubwire ikintu kimwe, nyemerera izuba n'ukwezi bihagarare nawe. Uwiteka aravuga ati Mose, nabanye nawe. Yosuwa, nguha isezerano, urashaka kumbwira ko aka kanya nibagiwe icyo ntago Imana yibagirwa imirimo n'icyo yavuze ku buzima bwawe. Uyu munsi yibuka imirimo yawe, uyu munsi yibuka icyo yakuvuzeho. Yavuze ubukwe, niba usohoze. Yavuze urubyaro, niruguhe. Yavuze ubukire, nibuguhe. Yavuze iterambere, nibiguhe. Yavuze gukomera, nibiguhe. Mu kuboko kwayo harimo ibyiza, mu kuboko kwayo harimo imbaraga. Benshi bagiye babyara, bari bamaze igihe batabyara. Benshi bagiye bagira amakwe, bari bamaze igihe batabona amakwe, cyangwa se batabona ibyiringiro byo kuzashaka, bitewe n'imiterere yabo, bitewe na situation ziriho. Ariko Imana irakora. Ariko naratangaye, uzi ko Abisiraheli mu gihe bambukaga inyanja itukura bakagera mu butayu, ngo babyaraga. Bibiliya yavuga ngo ubwoko bw'Imana bwavukiye mu butayu nibwo bwabashije kugera i Kanani, kuko Uwiteka yari yarabwiye Mose ko atazagera i Kanani, ndetse n'abo yahagurukanye mu gihugu cya Giputa batazabasha kugera i Kanani, ahubwo abavukiye mu butayu aribo bazagera i Kanani bakabaho neza mu buzima butandukanye. Ariko Yosuwa na Kalebu nabo bazahabwa ingororano. Ntago Imana ijya ikora ikosa ryo gukuraho ikintu idafite ikigisimbura. Yikuyeho ubukene, ubukire buba bwaje. Yikuyeho uburwayi, ubuzima buba bwaje. Yikuyeho ibintu bitandukanye bibi, ibizanye byiza. Haleluya! Haracyari ibyiringiro kuzaba umutsinzi no kurushaho. 2021 uri umutsinzi, uri umunyembaraga, uri w'agaciro, uri umunyamugisha. Acira iby'Imana yakuvuzeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mpagaze nditura, nsenya, ndimbura, ntwika, nkuraho uburwayi, ubugumba, ubukene, ubupfubyi, kwangwa, igisuzuguriro. Fire biveho mu izina rya Yesu, kuko haracyari ibyiringiro by'icyo twavuganye n'Imana. Haleluya! Bibiliya avuga ngo nuko kuko isezerano ryanjye ndisohoza. Nukuri naratangaye muri COVID amakwa arabaye, adahenze cyane, atagoranye cyane, nta rusaku, nta uzana birebire, niwantumuye mu bukwe bwanjye. Urumva COVID hamwe na hamwe hari ahantu yagiye navuga ngo ikisi ifasha abantu kugira ubwihisho, cyangwa se hari inzira nyinshi zabonetse, hari amarembo yagiye afungurwa naho bitagaragaraga kubera iki cyago cyangwa iki cyorezo. Ariko Imana ikavuga ati mwana wanjye nzakunyuza mu busabusa, nzagukora ubukwe abantu batangare, ntacyo uzabura mu bukwe. Narabibonye basore biwanjye bakoze ubukwe bwiza pe, abakobwa biwanjye barashyingiwe bakora ubukwe bwiza pe. N'Uwiteka ndagushimye, akira icyubahiro ni cyawe. Haleluya, haleluya. Nawe uzamura Imana icyubahiro, wumve ko ibyawe nawe ije kubikora. Ikora muri COVID izananirwa gukora COVID itakiriho. Ikora mu bihe bidastandukanye by'ubushomeri izananirwa gukora igihe cy'akazi cyabonetse. Ndiho ndatangaza ihumure ry'ubutware n'ubutsinzi no gutabara biva ku mwami wacu Yesu Kristo, kandi ijambo rye rikavuga ngo aracyari ibyiringiro, kandi rikongera rikatugaragariza ibyiringiro by'abizera, rikongera rikaduha intsinzi. Aha ngaha Abisiraheli bari bamaze guhura n'ibintu bikomeye. Ndio mvuga ngo nkuko Abisiraheli babyariye mu butayu, niko Uwiteka Imana igiye guca kanzu buri muntu wese warushe, waruremerewe, warutegereje icyifuzo gimaze igihe kirekire, warutegereje amashimwe amaze igihe kirekire, warutegereje kuzamura Imana icyubahiro, ariko akahura na blocage, agahura n'ibimufunga, agahura n'ibimuzitira. Imana yantumye ngo nkubwire ngo zomeni tous les bénéfices de sens, aje kugutabara mu busabusa. Ngaka kazi kumugisha, aje kukurengera mu busabusa, ngo ubwo ubuzima buzira umuze. Akira gukira indwara, akira kwakira igitangaza, akira akazi kazima, akira urubyaro ruzima, akira ibyishimo, akira amashimwe adasanzwe. Dore dosire compte bénévole, akira telefone y'umugisha. Nicyo kiguteye ubwo. Uwiteka umwungeri wacu ari ku ngoma, azahora iteka. Aha ngaha Yosuwa abwira abatambyi ati rero niba Imana yahagaritse izuba igafata ikirere kikaba umucyo,
igafata ukwezi kukibwiriza hakaboneka umucyo mbiyisabye ntacyo yanyima. Nanjye nshingiye ku byo yakoreye Yosuwa ntacyo yakwima, nshingiye ku byo yampaye ntacyo yakwima, nshingiye ku butware bwayo ntacyo yakwima, nshingiye ku bushobozi bwayo ntacyo yakwima. Itarimanye umwana wayo Kristo Yesu, izabura ite kumuguhana n'imigati n'amamodoka n'amazu n'abana, izabura ite kumuguhana n'akazi keza n'ubukire n'iterambere n'icyubahiro. Ariko wakongera ukayizera, wakongera ukayigarura icyizere, wagarutse ku Mana isumba byose, wagarutse ku Mana ishobora byose, kifite byose muri byose, mu kuboko kwayo harimo ibyiza. Hari indirimbo yajya baririmba ngo amfitiye byinshi mu kiganza cye, harimo ibyiza gusa. Amen. Bibiliya yatubwiye ngo nuko Mose amaze kuva muri iyi si, byabaye ngombwa rero ko ahubwo butwara umukozi w'Imana Yosuwa bubyaza umusaruro. Aha gihe cyari kigeze bagomba kwambuka Yorodani, kandi mu buryo yagombaga kwambuka hagombaga kubanzamo abatambyi. Ntabwo mu by'ukuri Yosuwa Imana yamubwiye ngo yewe Yosuwa bwira abatambyi bahagarare mu mazi. Ahubwo Yosuwa we muri we n'ubutware yahawe n'Imana, akurikije ko Imana yambukije Abisiraheli areba n'amaso ye inyanja itukura. Ntabwo Yorodani yari kuba ikintu gikomeye, ntabwo yari big deal. Bivuze ngo nkurikije icyo wahuye nacyo mu myaka ishize ikaba irangiye igihumeka, ntabwo Imana iyobewe ko yakurinze ibyago n'ibyorezo n'amakuba n'ibindi bitandukanye ngo izije kukugirira nabi cyangwa kukwiburizaho umugisha cyangwa kukwiyima cyangwa kugutakaza. Ahubwo uraba umutsinzi nshingiye ku nyanja Abisiraheli bambutse. Nanjye Yosuwa ndategetse mwe abatambyi mwe muhagarare muri Yorodani, abantu banjye ubwoko bw'Imana bwambuke. Abivuga gutyo, kumbe Imana ishyigikira ijambo ry'umuhanuzi, ijambo ry'umutambyi, ijambo ry'uwo yasize rigenda rifite imbaraga, rimeze nka mine yigenza, rimeze nk'ikompura ikomeye cyane, rimeze nk'ubutware budasanzwe. Ndibuka amwe mu mateka y'umukozi w'Imana Yohana Umubatiza, ngo iyo yagendagendaga mu butayu aravuga ngo mwihane mugorere inzira z'Uwiteka, uzaza ntazatinda, sinkwe no kumutwaza udushumi tw'inkweto ngo mbe nadupfundura. Mwihane rero, ngira ijambo ryagiraga speed cyangwa se umuvuduko udasanzwe, rikagenda rigasanga abantu mu mazu yabo, rikabajya mu matwi, ngo umuntu akava mu nzu yiruka akurikiye hijwi rivugiye, kuko nta yindi communication yari ihari. Akirukanka yagera ku nyanja, aho Yohana yagendaga anyura za inyanja za Galileya n'ahandi ku nkombe, ngo agahita ababwira ati mwabana b'inciramo, ninde ubabwiye ngo muhungu muzinyi uzatera? Nimwihane mubatizwe mwezwe, uzaza azababatirisha umwuka n'umuriro. Bakabagiye mu mazi akaba arababatije. Nguko uko abantu bihana ibyaha. Nanjye rero nshingiye ku itarimanye umwana wawe ikinege ari we Kristo Yesu, nawe ugira ikintu ikora ku buzima bwawe. Ihindura imiterere yawe, ihindura ibitekerezo byawe, ihindura amateka yawe, ihindura imivugire yawe, ihindura imigendere yawe, kuko abantu bamajije guta ibyiringiro ku bwa COVID-19. Bamwe bagiye mu bisindisha, bandi bagiye mu burara, bandi bagiye mu biyobyabwenge, bandi bacitse intege ku bwa Bibiliya, bandi bacitse intege ku bw'ijambo ry'Imana, bandi bacitse intege ku bw'ubuhanuzi, bandi bumvishe inyigisho zibangiza, bandi bavuye mu byizerwa. Ariko ndagarura ibitekerezo n'ubuzima n'ubwenge bwawe ngo ugaruke mu buntu bw'Imana. Imana ifungure ya marembo y'umugisha, Imana ifungure bya byiza yakugeneye, bibashe kugera mu biganza, bibashe kugera muri wowe, byishakira inzira, bitanga umusaruro, kuko haracyari ibyiringiro ngo naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke kandi gitanga umusaruro. Nshuti yanjye, haracyari ibyiringiro ko imbabazi z'Imana zakugarukaho. Birashoboka ko watanye, wataye, watakaye, watakaje, ariko uyu munsi garukira Imana, wongere kuba mu bwiza bw'Imana, wongere kwicara mu bwiza bw'Imana, wongere kuba mu ruhande rw'Imana, wongere kuba mu cyitegerezo no mu ntumbero no mu bushake no mu bushobozi bw'isumba byose. Haracyari ibyiringiro ko Imana yakongera ikakubabarira. Uko ngo abatambyi bahagaraze mu nyanja, ngo nuko amazi ya ruguru yibwirije arizingazinga aba urutare, ayepfo nayo aribwiriza arizingazinga nayo aba urutare. Ubutaka bubwira ubundi tuzamuke, kuko abatambyi bagikandagira ku butaka twumvisha ari
icyo tugomba gukora. Uyu munsi uko ukandagira ujya mu kazi, ubutaka ntibukwihakane, bukumvire, ubutwayeho imodoka urindwa agisida, urindwa ibyago byose byo mu muhanda, ucyo ubugendaho na motorcycle, ubugendeho uri mu butsinzi, kuko uri umwana w'Imana kandi usinganye mu bwiza bw'Imana. Mene abo ngabo ntago ibyago n'amakuba bibabonerana, kuko baba bashinganye mu bwiza bw'Imana. Haleluya! Nizerana n'ubutware bw'Imana, na bwa bushobozi, na za mbaraga, na cya ndetse na bwa buhanuzi bwiswe amasezerano, bifite ububasha n'ubushobozi byo gushaka inzira. Hala pasa la konte de venevo. Inzira y'Imana iracyariho. Haracyari ibihumbi bitapfukamiye Bayali. Haracyari abafite ibyiringiro. Haracyari amavuta yo kubohora ibirenge byawe ngo bijye mu kazi, birenge byawe ngo bitware imodoka. Ndavuga amaguru yawe yinjire mu mbaraga, amaguru yawe yinjire mu gihe cy'ibyiza, hanyuma ihumure riganze kubw'umugambi w'Imana. Niki kiguciye intege? Nibyo wimvise, nibyo wabonye, nibyo wagenzemo, niki? Garuka. Uwiteka Imana yaje ari umutsinzi, aguhindura mu butsinzi bwe, mu bumana bwe, aguhindura umutsinzi, kuko Bibiliya iravuga ngo yenze kutugira nk'akamana ngahaburaho gatoya. Niki kiguteye ubwoba? Ni ibyago biri imbere yawe. Imana yatanze amahirwe ko abatambyi bamaze gukandagiza ikirenge muri Yordani, gisigaye ni ukwambuka. Ambuka muri ibyo byago, ambuka muri iyo nzara, ambuka muri amakuba, ambuka muri ako gahinda, ambuka muri ayo marira, ambuka muri uko kutabyara, ambuka muri ubwo bugumba, ambuka muri ubwo bumuga, ambuka by force, by order, by fire, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Urambuka. Birashoboka ko haba hari inzitizi zituma utambuka, yaba ari umurozi, yaba ari ibyago, yaba ari amakuba, yaba ari akarengane, yaba ari ya mivumo tujya tuvuga, zaba ari zakarande, zirekure. Turashwanyaguza, turatwika, turarimbura, turasenya, turakongora mu izina rya Yesu. Faya, urambuka. Satani abishaka atabishaka, urambuka. Abantu babishaka batabishaka, urambuka. Ibikwasamiye ari byinshi, urambuka. Amazi yarenze inkombe, urambuka. Abantu bavuze, urambuka. Bashakuje, urambuka. Baguhagurukiye, urambuka. Bafunze hasi, uranyura hejuru. Bafunze ikirere, uranyura ku butaka. Bafunga ubutaka, uranyura mu mazi. Bafunga amazi, ikirere kiragutegereje. Ambuka mama, ambuka ko gahinda, ambuka yo makuba, ambuka yo marira, ambuka kudasinzira, ambuka muri zo ndwara, ambuka muri ubwo bugumba, ambuka muri ubwo bupfubyi. Zole pakata selekenderebo sanda yangoni, zarabo senderebo, zateteketevo. Izerere nanjye kigitangaza gikoretse. Fata kuri iyo nda yawe, ndashiriza kanseri izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndashiriza diabete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Izo gute ndazishiriza. Uwo mutima wawe nube muzima, izi mpyiko nizibe nzima, umutwe wawe nusubire ku murongo, amaso yawe yongera abe mazima abone, amatwi yawe niyongere yumve ijwi ry'Imana. Haya zalabone fopele desanda yango nevo, hayize tire pote vango nefa. Imana iravugana nawe, si kubw'imbaraga n'amaboko yawe, ahubwo Uwiteka aguhaye kwambuka ibyago n'amakuba, aguhaye kwambuka ubwo bushomeri, aguhaye insinzi y'ibyishimo. Acira imikorere misha, lopise rekondara meneva. Uyu mwaka utararangira urabyaye, uyu mwaka utararangira ubukwe bw'umugisha, uyu mwaka utararangira amahirwe adasanzwe, uyu mwaka utararangira ore pasa na monevo. Ndabona abakobwa muri iki gihugu ndetse no ku yindi migabane itandukanye, uyu mwaka utararangira bageze kuri 700. Ndabyumva mu ijwi ry'Imana. Mele para sandore kidevo. Dore abantu bageze ku 1000 bari mu bushomeri butandukanye, bagiye muri business. Imana yaje gukora, yaje kukwambutsa. Ala pasteur kondere menivo. Hari umuntu dofesire menivaye, wari ufite zo kentara menivo, kubyimba munda mu buryo budasobanutse. Uwiteka aragukijije. Zere tutavo mela la sanda yango nivere kitabana fa.
wicaye mu ntebe za shokora muri isaha metote siremeni wifashe gutya, Imana irambwiye ngo uko wumiwe niko ije kumya ibyakurwanyaga. Mere pasara menivo, wambaye imyenda dosire menivo atasirene ya beje hejuru. Imana irambwiye ngo nkubwira aya magambo sikubwa imbaraga, sikubwa amaboko, sikubwa ikindi cyose wakishingikiriza, ahubwo iciye inzira ahatari inzira, kuko Yorodani yari imbere yawe ikuweho n'umwami w'amahoro ubikoze, kandi umugambi we ntawe ubasha kusubiza inyuma. Mana yambwiye ngo umwaka w'insinzi wo gutsinda ibyakurwanyaga no kwambuka ibyakuneshaga ni iki gihe, kuko abenshi bari bazi bari bazi kutazambuka umwaka, bari bazi kutazajya mu mashimwe, nta munezero, nta byishimo, ariko nyiribihe adasire konta yango mene vosa labonevai ateho kashi. Birarangiye, birakemutse, kuko ari Imana isumba byose, se umwami wacu Yesu Kristo. Niki cye kitambitse imbere yawe gituma utabasha kwambuka? Ese ni za ndwara zakwizingiyeho? Ni wa muryango utakibasha gusitena? Ni bwa bushomeri? Ni ya nyatsi icyo ufashe kitakigenda? Niki kikurwanije mu mibereho yawe ya buri munsi? Abantu bahuye n'indwara z'amayobera, harimo COVID-19, harimo za kanseri, harimo za sida, harimo ibibakubita mu mutwe, harimo ibituma bataryama, harimo ibiteza abana babo ibiyobyabwenge, harimo imyuka yose itandukanye. Ala possible kendele konsatu de menefo pala bonefo sesile kidevai. Nyiri bihavuganye nanjye nko ubwire wowe unkurikiye muri isaha y'iri joro, ndetse aho waba uri hose, yaba ari no kumanywa, Uwiteka Imana akore ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ahindure byose kubabisha, asenye ubwambi bwose bw'umwijima, afungure amarembo yarafunzwe. Umaze igihe mu bushomeri kandi ufite diplome, umaze igihe mu buzima teye ubwoba kandi ufite connection zigaragara, ariko nta mugisha uri kubona. Uwiteka Imana aguhuze n'umuntu ufite ibyawe, aguhuze n'umugisha wawe, aguhuze n'ibyishimo, ahindure byose kubabisha, asenya arimbura, twika kongore ibyo byose byari imbaraga y'umwijima, byakubuzaga ibyishimo, byakubuzaga umunezero, bishe bitsindwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Uhereye umunsi haracyari ibyiringiro. Humura, igihe cyo kwambuka niki, babishaka batabishaka. Ntekereza ko uwakugira umugisha yakombye kuba inshuti yawe, naho za blockage no kwitambika no guhaguruka no kukwangiriza ntibizashobora icyo Imana yakuvuzeho, ahubwo umugambi w'Imana urasohoye ku buzima bwawe. Nyemerera huri uvuga aya magambo, uvuga ngo Mwami Yesu, imbere y'ubwiza bwawe, nkuko nambutse 2021, ndizerana nawe ko mbaye umutsinzi no kurushaho. Nejejwe n'amaraso yawe, ibyo narezwe n'abadayimoni na Satani ubwe ndabisenye, ndabyatuye, nyeza, mbabarira. Amaraso yawe nk'ikimenyetso cy'ubutsinzi yeza humanura kongwere umwanda wose wandagwa ngaho, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ndizerana n'Imana ko ari gikoretse womaje kwiyeza, ariko nawe ukeneye igitangaza cy'Imana, ukeneye kwambuka kugira ngo winjire mu byishimo, winjire mu munezero, winjire mu kazi, winjire mu muryango, winjire mu byindi byose bitandukanye. Imana se umwami wacu Yesu Kristo iri kumwe nawe kubigukorera, iri kumwe nanjye kubinkorera, kandi irakwishimiye. Yewe Yesu Kristo mwana w'Imana, manura umuka n'umuriro uhembura itorero ryawe, senya izi Yorodani zari imbere y'abana b'abantu, byaba ubupfubyi, ubupfakazi, yaba inzara, yaba ibyago, yaba indwara, yaba kurenganywa, gutabwa, gusuzugurwa, ndetse byaba ari ugutinda gushaka, kugumirwa ku bagabo cyangwa se abagore, nashaka kuvuga abasore batarashaka cyangwa inkumi. Senya uwo mwuka wose warwanyaga urushako, imbaraga zatumaga ingo zitagira amahoro, zitsindwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Ibyiringiro by'abizera bahabwa umugisha, bagirwe neza nawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. N'umushumba w'itorero Patmos of Faith Church ubakunda kandi ubifuriza ishani hirwe kufatanye bwa BTN kuri iyi saha twabagezagaho ikimana yashyize ku mutima wacu, ku ijambo ryayo, yemeza ko hari abantu benshi bagiye kwinjira mu migisha ndetse bagiye kwinjira mu mugabane w'ibyabo. Reka mbasabire umugisha ku Uwiteka Imana yamaje kubikora kandi byamaje kudushyikaho. Ndizerana nawe rero ko igisigaye ari kwibyaza umusaruro. Wahamagara kuri iyo nimero igendanwa iri kuri scroll cyangwa se kuri screen yawe,
izagufasha mu gihe cyose uzaba uduhamagaye tugusengera tuguha ubundi bufasha, waba ukeneye deliverance cyangwa se kumva icyo Imana ikuvugaho muri uyu mwaka, cyangwa se ari igitangaza Imana yakugeneye, urarwaye, urarwaje, urarushye, uraremerewe, haracyari ibyiringiro ko Imana yadukoresha tukambuka cyangwa se ukambuka ibyo bihe wari uhagazemo. Iyo nimero rero izagufasha, kandi ushobora kudukurikira kuri channel yacu aho tunyuza ibyigisho bitandukanye, ugakora subscribe kuri Patmos of Faith Church, niyo YouTube yacu. Facebook naho uzadusangaho, wanditsemo amazina yanjye Jean Bosco Nsabimana, uzahasanga inyigisho kuko tuzishiraho kenshi gashoboka kugira ngo abantu bave mu mwijima wa Satani. Reka mbabwe ngo amahoro y'Imana bane namwe, aho muri muhahe muronke, abagiye kuryama musinzire neza, ubone n'imbaraga n'ufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Shalom. Bye. I love you.